Shuti bakundu wa Ndongera kuramutsa muzira gimwami wa Yesu Tugize mukandi kanya kugira ngo tuganire ku jambo ry'Imana Ubwo nari mbaratse kugira ngo muze tuganire ku jambo ry'Imana Dukomeze ikigwa tumaze imizi twaratangiye kurikirana ubuhanuzi bwa Daniyeli twabuhanuzi bwa Daniyeli igice cya kabiri twabonye ririya yerekwa y'ishushanyo Nebukadineza abonye tubona ubusobanuro bwacyo ariko dusanga ko hari ibintu bimwe na bimwe nanone tutasobanukiwe ibyo ngibyo tukaba twatseraga yuko nanone gutangira twigira ushobora kugera imbere dushobora kuzabona ubundi busobanuro bwimbitse ubwo rero reka umwanya turebe igice cya karindwi nkuko nababwiye yuko ibyo turi kwiga twari dufite kuba twakomeza ku gice cya gatatu icya kane ariko aho ndi gushaka kugira ngo tugane cyane turi ibyo turi kwiga mu buhanuzi mu burebana n'iriya karita y'igihumbi magana inani mirongo ine na gatatu impamvu cyane cyane tukarabihuza no kuyibuza ubutumwa bwa marayika batatu izo mpamvu nshaka kugira ngo turusheho kugenda tureba ibyerekeranye n'ibyo urubanza na ibirebana n'urubanza kugira ngo dushobore kureba neza uko amateka y'isi imana yari yayavuze n'uko bizagenda bikurikirana kugira ngo tumenye kubishyira mu mwanya wacu mureke rero dufata akanya dushime imana kubyo akanya duhaye ndetse twitabaze kugira ngo abamarayika bo mu ijuru baze kuba tuba hafi badufashe baturengere mureke rero duce bugufi noneho dusaba imana ituyobore muri aka kanya data twese wowe nyiri ugukiranuka kose tujega imbere ubwiza bwawe imana tugushimira ibyiza utugirira uburyo twitaho ukaturengera kubwo ubuzima bwacu bw'iteka ryose mwami nabwo uduha ibyigwa bishobora kudufasha ukaduha ibi bidufasha gusobanukirwa n'aho tugeze ndavuga ubuhanuzi data ndakwinginga kugira ngo urusheho kutweza kugira ngo ijambo ryawe uduha rigire umwanya mu mitima yacu ndagusaba kugira ngo data udakanya ngo tujye kurambura ijambo ryawe abene data batatane impande z'isi bakurikira ibyigwa data bakuboneraho imigisha nabo maze uzi ibyo bakeneye ari wowe ubirarikira kandi ari wowe ubigisha ubaha ibindi bibakwiriye mwami byatuma bazarushaho kutera intambwe nabo bagera mu bwami bwawe nk'umwana mutoya hari ibyo mbonahazi byatugirira akamaro ariko uri mu ijoro wabibonye witwongere mu izina ry'umwami wacu Yesu amen nk'uko rero twari dutangiye tubivuga nuko ibyigwa turi gukurikirana bya Daniyeli ubuhanuzi bwa Daniyeli twabonye ko buhagihura nanone n'ubuhanuzi bw'ibyahishuwe kandi ibyahishuwe bikaba nanone ari byo biri kutwereka umucyo w'iki gihe cya nyuma turimo ubwo mu buryo bwo kugira ngo turusheho gusobanukirwa ingorane zavutse z'uko ubutumwa bw'amarayika wa mbere bwari buri kurangira habaye iriya karita y'igihumbi magana munani mirongo ine na gatatu iyo mbonerahamwe iriho ubutumwa bw'ubuhanuzi bwa Daniyeli n'ibyahishuwe
twabonye ko ubuhanuzi bwanzwe kandi bufite agaciro gakomeye ndagira ngo aho gaciro ko turi kubona ubungubu kuko biradufasha kureba neza tukabona iby'ubutumwa aho ubutumwa bw'agakiza bw'inzira y'agakiza aho buri kugenda butuganisha nuko rero n'abatsindiye ndagira ngo twibukiranye gatoya ku byo twarangirije ubushize kuko nkuko nabwiye ko ubuhanuzi bwa Daniyeli igice cya kabiri ari urufatiro rw'ubundi buhanuzi bwose burebana n'iby'igihe ni ukuvuga ngo ubuhanuzi bwa Daniyeli igice cya kabiri butuha umucyo mugari imirongo migari cyane ariko noneho iyo tugenda twigira imbere tugenda tubona ubundi busobanuro bugenda turushaho gusobanukirwa ibindi tuba twabonye ni muri ubwo buryo igice cya karindwi hari ibindi cyiza bitwongerera ni ukuvuga ngo muri rwa rugendo muri ya mirongo migari twe twabonye hari ibindi tugenda turushaho kugenda dusobanukirwa ibyo ngibyo ni ku butumwa imana duha ba bumeze inzira ubutumwa bwiza n'ubundi tubona ko ngo ni nk'izuba rirashe rirasa rifite umucyo mukeya uko tugenda twigira imbere ko amasaha agenda yigira imbere niko umucyo urushaho kuba munini niko umucyo urushaho agatangaza ni nako rero n'ibyanditswe nabyo bimeze ni muri ubwo buryo haba harimo ikintu cyo kugira ngo amateka yisubiremo noneho ariko noneho atwongerere n'undi mucyo mureke rero turebe iki gice cyaho cya igice cya karindwi ubuhanuzi bwa Daniyeli mu gice cya karindwi mureke aho duhera ubonye n'uko twarangirije ubushize bari kumwe abayinkurikira kuri Zoom murayibona uburyo bwo kugira ngo tubone ndagira nshaka kugira ngo mbashyireho reka dukurikirane neza mubibona uko twabibonye rero ni uko ubuhanuzi bwa Daniyeli nk'uko nayo bimaze kuyagura mwanya buza bukuru buduha umucyo ubuhanuzi bwa Daniyeli igice cya karindwi biza buduha umucyo ku gice cya kabiri nk'uko mubibona ku ishusho hano dufite cya gishushanyo cyacu nandi gihe twabonye ku gice cya kabiri noneho ubundi ikindi hakaba turibona none inyamaswa enye ariko ukabona nyuma tukabona none iyo nyamaswa ya kane ifite hari ukundi yongera igahinduka hakazaho agahembe gatoya tubaza kureba ibyako nubwo rero ni umucyo tugiye kurebera hamwe igice cya karindwi niyo ryiyerekwa ry'inyamaswa ari buryo igice cya kabiri nk'utwo twabonye ko ari ubuhanuzi nanone imana yeretse umwami Nebukadineza ikamwereka ko ibihe bigiye kuzagera bikurikirana ku isi irangira noneho n'ubuhanuzi bwa Daniyeli ubuhanuzi bwerekeranye n'inyamaswa iyerekwa ry'inyamaswa izo noneho ni Daniyeli imana yaziyerekeye Daniyeli noneho kubimwereka niho tuza kubona ko hari isano ko ibyo bintu byose bifitanye urumva ko nibyo nabwiye ko umucyo imana aba yatanze nyuma yahirongera ikaduha uwundi kugira ngo turusheho gusobanukirwa neza aho ibihe bigeze igihe tuba tugezemo twibuke ko igihe ubwoko bw'imana bwari bwajyanywe i Babuloni nk'ubunyage ubwo kubujyana i Babuloni mwibuke ko impamvu bajyanywe i Babuloni ni ukubera ko hari habaye
gusuzugura cyangwa se kwirengagiza ijambo ry'Imana. Ahanga turibwo ni nk'ihame ryo twashatse kuzarushaho kumugushi twagombye kuzarushaho kumva ko igihe cyose abantu bashatse kwishakira inzira yabo banze bahateye umugongo ijambo ry'Imana bakangibyayo haba hari icyo agiye kubikira nuko abantu bagiye kugira bate bagiye guhanguka babagiye ubwo bwami babugiye guhanguka ibyo byo bigaragara nyine kirakirwa tubona cyo kuri ubwoko bw'Isiraeli bwajyanywe i Babuloni ni kimwe ni hamero ryo rigomba kutugomba kurira kuko nibyo kuva Imana iduha amasezerano ikaduha ikatwemerera imigisha ariko iyo migisha n'ubundi bitwemereye tuba tugomba natwe kumenya uburyo tuyakira mu kuyakira ni ukuvuga ngo hari uburyo tuba tugomba kwifata ni ukuvuga ngo n'amasezerano n'abatanzi ni kimwe n'amasezerano yari ukubera yuko nawe hari ibyo wujuje niko twabifata urege hari ibyo wujuje kugira ngo nanjye nshobore kugira niba noneho nk'uko ijambo ry'Imana ryabwira abagera bw'ubwoko bw'Isirayeli ko ngo nimunyumvira nzaba Imana yanyu namwe kandi muzaba ubwoko bwanjye ariko nimuramuka mutanyumviye nzabarekura nzabareka nibyo byabaye rero ahangaha iryo hame ndetse niryo rizarikomeza no kurira amami twabonye aho mutona kubyo kurimbuka kwa Yerusalemu noneho iriya myaka none yari yabari yahawe Aburoni yatoragiye ko yahawe n'imyaka 70 inyuma yaho hagombagara none uguhanguka ukugwa kwa Aburoni ukugwa kwa Aburoni y'amagambo tuzongera kuzagarukaho n'iturere butangira gutangira utogoma reka bakabiri tuzomaho tubwira ngo iraguye Aburoni tuzibaza impamvu cyo kugwa kwa Aburoni cyari cyo murabona ko none ba muri Yeremiya igice cyahwe cya Yeremiya igice cya 25 niho batwerekana none yuko iriya myaka 70 yahawe ubwoko bw'Isirayeli ko ari cyo gihe bwagombaga kuzamara mu binyage nyuma yaho bakazasubira iwabo akaba ari bo no haba uramuhamagara kuvuga ngo nimusohoke muri Babuloni mugire mute mutsimbye kubaka Yerusalemu aho bawe ngo bagiye kubaka Yerusalemu babaga bagiye kwitegura ukuza k'umwami umwami wari utegerejwe imyaka n'imyaka ayo myaka 2000 we Yesu umukiza wacu wari utegerejwe bari bagomba kujya kubaka kujya kwitegura ni cyo rero gitumye ahubwo kujya gusubira kuva muri Babuloni bakajya kubaka urusengero bakarusana kugira ngo umwami wabo azaze ubwo nawe tuzabagerageza kubihuza n'undi muhamagara none dufite kuvuga ngo musoke muri Babuloni musoke muri Babuloni niturabo bitugiranya kugira ngo tugwe byo kugwa kwa Babuloni ni Babuloni guye nuko abo ngabo ntabwo cyari kimenyetso kugira ngo abana b'Imana basoke muri Babuloni ibyo tuzabireba nitutangira kugira ngo kwa tubwa mureka wa kabiri ariko none mureke tubibe noneho iki byerekeye bya cyagishushanyo ari twibukiranye cya gishushanyo cya Nebukadineza twari twabonye ko ku murongo wa Daniyeli igice cyawo cya kabiri umurongo wa 29 batubwira ko ngo ihishuri bishwe niyo yabwiye Nebukadineza ibizaba muri ibyo icyo bigitugaho tubona kiriya gishushanyo kirabwo cyari gishushanyo twabonye byabonye ko kuva muri mwaka 666 ariho babo ya ubuhanuzi bwahawe Babulo aribwo Nebukadineza yeretswe ibya kiriya gishushanyo muri Daniyeli no ku gice cyahawe cya Daniyeli igice cya kabiri umurongo wa 2038 bari no bavuga itubwira ko ngo ubwo bwami batubwira byiza habagwa ngo ubwo igiyerekwaga ngo ati iyo uwo mutwe ni wowe uvuga ngo ni Babuloni kuko tubwo no tubonye itangiriro cyuko bahere kuri Babuloni no kiragishanye n'igikomeza tuzareba utumwa kuzamenya ibizakurikiraho nyuma kuko nyuma tubatubwira ko ngo hazakurikiraho ubwami muzakurikiraho bwa kabiri hakabaho n'ubwami bwa gatatu ubwo bwami hakabaho n'ubwami bwa kane nyuma y'ubwo bwami bwa kane hakaza ubwami bw'ijuru ni ukuvuga ngo ahangaha tubonye ishusho ngari nanone ije iri kuduha umucyo kuri bya bindi kuri ya nama y'agakiza twabonye mu gihe tugitangira ikigwa bwa mbere na mbere kuko aho buriye kigwiyo aho batubwira ko ngo muri ya nzira y'agakiza mu iherezo ryayo ni uko ubwami bw'ijuru bugomba kuza
ariko ruhanga tuhawe bitwereka igihe ubwo bwo byo iki gihe ubwo bwami buzazira nokuvuga ngo azaba aya mami nanone ane azakurikirana azaba ari kutwereka ko cyagiye n'undi koko cyegereje aha nta nugira kubibutsa yuko iyo twiga ngo ubuhanuzi bwa Daniyeli ubuhanuzi bwa Daniyeli twufata nk'ibimenyetso by'igihe kugira ngo bishobore kutwereka neza aho tugeze ko turi kugira ku iherezo ry'isi no kuvuga ngo abakurikirana none haya mateka no kuvuga ngo bazamenya ubwami bwa Babuloni burahangutse hakurikije ubwami bwa kabiri hakurikije ubwami burahangutse nabwo hagiye ubwami bwa gatatu dore nabwo burahangutse hagiye ubwami bwa kane noneho ubwami bw'ijuru burekereje nicyo no kuvuga ngo tujye nabwiye ko ubuhanuzi bwa Daniyeli bugenda butwereka imbago aho tugeze yanzira turi kugendamo tukamenya aho tugeze koko twabonye yuko ubwo bwami bwa mbere bw'i Babuloni bwari bwayobozwa ko ari zahabu noneho ngo ubundi bwo bwakurikiranaho hari ifeza ibindi bigakurikiraho hari umuringa ibindi bigakurikiraho hari icyuma ahangaha tubona yuko agaciro k'aya mabuye yubatse iki gishushanyo ikibumbano cyangwa se tuvuge cyangwa tugite n'ikibumbano murabona ko biri kugenda bita agaciro kagenda kagabanuka aka gaciro twabivuga ko ari agaciro mu buryo bw'imbaraga no mu buryo bw'icyubahiro by'isi ariko n'aka gaciro n'ubundi nabwo tubona ko iyo tukabikiza mu buryo bw'umwuka ni uko nanone hagenda nanone ahantu bagabanuka kubera ko ikigo byagendaga nuko ubwo bwami dukurikije ibyo twabonye kuri bwa bwami mbere y'uko Yerusalemu ijya kurimbuka twabonye bari abami barindwi bakurikiranye guhera kuri Manase bagiye barushaho kugenda bakora ibyangwa n'Uwiteka kugera ubwo noneho bagera ku ndundu ahangaha nabwo icyo kigo cyo kwitubona ni ukuvuga ngo no mu buryo bw'iby'umwuka nabyo niko bigenda bigira bite bigabanuka barushaho kugenda bajya mu buhenebere nicyo kizanye niyo none buri ngoma yose mu guhanguka kwayo yahangukaga yagize ate yabanje kugera mu buhenebere twibuke yuko i Babuloni hariya uriya mwami Nebukadineza yari amaze kugera ubwo avuga ati imana ya Daniyeli koko ni imana iruta izindi mana zose n'umwami amaze kwemera koko ni nka twabwiye n'umwe twavuga ko ni nka kuvuga bwa butumwa bwa Marayika wa mbere mumuhe imana muyihimbaze ku gihe cyo gucira abantu rubaza gisohoye ahangaho rero tuvuga ko mumuhe imana muyihimbaze ahangaho icyo cyo Nebukadineza nawe yarayizi icyo cyo kumva ko agomba kugira ate agomba kubahe imana ariko noneho nizo mpamvu abana bararekera kujya muzasoma igice gikuru cyo cya gatatu n'igice cya kane ahangaho muzahabona ibi uburyo uyu mwami yitwaye kandi Imana yari yamuhaye imigisha kugira ngo abe yagira ate yagarura amahanga yose akayagarura mu nzira iki kintu none uko tukibonye gutya ni ukuvuga ngo mu kurangira kwe kugira ngo Babuloni ijye nk'uko tubibona muri ya myaka 70 imaze kurangira ni uko Babuloni ikagwa kugwa kwa Babuloni ubwo bwami bwabo bukarangira bugasimburwa n'ubundi aho muri icyo cyo gusimburwa tuzabona yuko hari habaye ikibazo cy'uko ibyera by'imana byari byateshejwe agaciro ni ukuvuga ngo imana yari yiyeretse Nebukadineza yagombaga kuba yarahawe icyubahiro ahubwo yari imaze kuba babigize bari babitaye babiha agaciro gake cyane noneho bituma n'imana nayo ivuga ati igikombe cyanyu kiruzuye igihe cyanyu kirageze koko reka mbereke icyo uko bigomba kugenda irabahananyire koko ingoma irahanguka ibyo ngibyo nibyayo ryahamuriye twereka yuko nanone iyo ngo abantu bateye imana umugongo wazi by'imana uguhanguka kwabo kwakugira gute kwa kuri fegereje ni ukuvuga ngo uguhanguka kwa buri ngoma kwa buri bwami turi kubona ahangaha ko bukurikiranye uko ari bune ni ukuvuga ngo buri guhanguka twagombye kuboneramo isomo ritwereka amaherezo y'isi mu buryo abazanga umucyo abazanga ubutumwa bwa Marayika wa mbere bwo kubaha Imana no kwihimbaza aho bazaba bari kugana ko bazabagiye nabo bazaba bagomba kuzagera bagana mu irimbukiro reka dukomereze turebe
by'iki gishushanyo mwe byinshi ndumva muri maze kubabwira aho ari icyo twareba nuko mu maherezo y'ubwami bwa kane bugereranywa n'amano mwibuke ndavuga cya gishushanyo cya Daniyeli igice cya kabiri ya cya gishushanyo abantu mu irangira tubona ko hagereranywa n'amano hagaragara ukuvangwa kw'icyuma n'ibumba icyuma kigereranya ubwami bwa kane kigakomeza no kumano ibyo biduha ishusho ko ubwami bufite aho buhuriye n'ibyo kurangira ku isi ni ukugira kutwereka yuko buriya ubwami bwa kane nkuko tumaze kubibona muri cya gishushanyo muri iyi taburo turangije ni uko turi kubona ko aribwo buriya ubwami bwa kane koko buremezwa ko ari cyo bwo buragiye bugera ku iherezo ry'isi ubwo bwami bwigabanyamo andi mami icumi agereranywa n'amano nayo uko ari icumi ubwo igishushanyo kiba cyuzuye kiganje nibwo ibuye rigikubita rikagitumura nk'umurama uhuhwa n'umuyaga hakima ubundi bwami buzahoraho iteka ryose aribwo bwami bwa Kristo aha ngaha ni ukuvuga ngo turi kubona ya mpamvu ukuntu agiye kugenda akurikirana none nyuma yaho hakaza ryawe rigakubita noneho hakima ubwami bwa Kristo ni ukuvuga ngo nibyo tugiye kwiga bindi birazana none byuzuza yenda ibyo tumeze kubona aha ngaha ntabwo ari ukuvuga ngo hari byiza bigomba kuba byava ngo ibihera bizaza biza guhiza ibyo tugiye kureba kuri igice cya karindwi biragenda byuzuza kuri ibyo ngibyo ni ukuvuga ngo ni ubundi mucyo wundi tugiye kubona wiyongera n'inyongera tugiye kubona ariko ikibazo twagombye kwibaza turi kubona ko kuri ubwami bwa nyuma harimo amami icumi kandi buri muri amami icumi ubwo navuye kuri bwa bwami bwa kane ni ukuvuga ngo hari uwagombye kuba nawe ari we utegeka ubwo bwami bwose mu gusimburana kw'ingoma habaga hari uburyo ingoma yose abaga nanone ariyo ikomeye kurusha izindi aha ngaha ni ukuvuga ngo muri ziriya ngo muri amami icumi ya nyuma hagomba kuboneka n'ubundi none ubwami buzaba bukomeye buzaba bufite ubutware bw'isi kugira ngo noneho bugere cya gihe cya nyuma nanone ni ubwo ni ukuvuga ngo ubwo bwami buzaba muri ariya mami icumi azakurikira niyo tuzi niyo tugomba kubona aho rero turi mu mucyo turushobora kubona muri igice cya kabiri ntabwo nta muco dufite neza kuri icyo kintu ariko turabona neza mu gice cya karindwi turabona ubwo butegetsi buzaba buriho icyo gihe twibukiranyije ibindi bikeye nuko igishushanyo cyeretswe Nebukadineza kitwereka ugusubira inyuma mu mbaraga no mu cyubahiro kwa kunabibona yababwiye mu mwanya imaze kubabwira mu mwanya dugitangira bikaba na none biba ibyo nk'uko tuno none ariya mpamvu uko agenda asimburana haba hari icyo kintu cyo kugenda basubira inyuma uko gusubira inyuma nako kugendana n'ibyo gusuzugura ibyo kubaha imana bityo n'abantu bagata indangagaciro z'umucyo bakagira imibereho idakwiriye abantu bakaba
mu buhenebere ubwo nuko vanga ngo iby'Imana bakabitera umugongo bo bakirebera byabindi byiza ngira ngo hanga twibukiranye yamagambo nanone dusoma mu rwa mbere rwa Yohana ku gicaho cya gatanu murongo wa 19 batubwira ko ngo iyi si iyobowe na Satani no kuvuga ngo kigiye bari kwanga iby'Imana no kuvuga ngo bagire bate abantu babagarnye barushaho kwirebera sabya Satani niho hano noneho ingaruka z'ibinyuro zibazigoma kwigaragaza nkuko byabaye ku bwoko bw'Imana nibira twabonye yuko iyo abantu birengagije Imana basubira inyuma muri byose kurugero ubuhenebere bwabo nabo bugezeho ariko uko umwijima wadukira kose uko wabundikira abantu bo ku isi kwa wameze kose mu bihe byose Imana iba yifitiye abana bayo bameze nka Danieli abo birinda kwanduzwa n'iby'isi bagaragara bahagarara ku mahame mvajuru bamenya gutandukanya ibyera n'ibyanduye ibyo byandujwe n'isi ibyera by'Imana bigatandukanywa n'ibyandujwe n'isi nguko kwa abana b'Imana abo ngabo babatwaye umucyo muri icyo gihe cy'umwijima abo ngabo nibo bafite iki nibo bafite za rwa rumuri aho bari hose nizo za nyenyeri batubwira ziba zigenza zicanye mu mwijima hirya hino kugira ngo abantu bashobore kuzasobanukirwa naho igihe tugeze mu kugaruka kwa Kristo ibiratwereka ko azasanga icyuma kivanze n'ibumba icyuma kivanze n'ibumba birerekana uguhuriza hamwe kudakomeye kujegajega mu byo butegetsi cyangwa se by'icyubahiro ugukomera no kuri by'icyubahiro ndetse biratwereka ko no mu byerekeye kubaha Imana nabyo hari ikibazo hazaba hariho guhuza iby'Imana n'iby'isi ibyera by'Imana bakabigahuzwa n'ibyandujwe by'isi guhuza ibyera byo mu nzu y'Imana n'ibyandujwe n'isi ya Satani aha twahita tubona yashusho mu buryo bw'iriya uko biriya byabaye igihe ibyera by'Imana byavanwaga i Yerusalemu bakabijyana mu nzu mu ngoro z'ibigirwamana by'i Babuloni ni ukuvuga ngo ibyera by'Imana biteshejwe agaciro noneho bijyanywe mu ngoro y'umwami ariko aho ngaho twabonye ko ngo Imana yiyeretse Nebukadineza kugira ngo noneho imwereke ko ibyo yibwira cyangwa se ibyatekereza ko hariho Imana irute ibyo bigirwamana byabo ahubwo ko hariho Imana igomba guhabwa icyubahiro ubwo butumwa akimara kubwumva akimara kubwemera ni ukuvuga ngo ibyo bigirwamana byose yagomba kubitesha agaciro ndetse ibyara by'Imana bikashyirwa mu mwanya wabyo kuko nk'ibyara by'Imana muri kiriya gishushanyo Imana yashatse kwiyereka Nebukadineza ngo agire ibyiringiro bizima ateshe agaciro ibigirwamana bisengwa hose nk'umwami w'abami yari afite ubushobozi bwo kubwira amahanga yose akabwira ati Imana ya Danieli Imana yo mu ijuru burya bya bindi byose bamufite hirya hino ibyo nibigirwamana nta gaciro bifite dore ahubwo ibyiringiro aho biri ku Mana yo mu ijuru mubaha Imana
muyihimbaze eh abwo nkuko ne nabwe mwanya mwagumye kuzakurikira cyane cya kabiri cya gatatu icya kane tukareye mu kamenya ya mateka yuri ya mwami uko byagenze ukwimbo tukamenya neza uburyo ya uburyo yitwaye nk'umwe muri yo shingano yari ahawe yo kugira ngo abe yakora uwo murimo turebe uburyo byitwayemo mureke mbere none kino noho turebe igice cya Danieli igice cya Danieli iyerekwa ry'inyamaswa igice cya karindwi iyerekwa ry'inyamaswa iyerekwa ry'inyamaswa nk'uko nabwiye ni igice cya karindwi turabona ya shusho yacu twabonye mu gice cya kabiri cya gishushanyo cyakindi cyari cyatumye Nebukadineza agomba cyari ubutumwa bwaruhawe Nebukadineza none ahangaha dufite iki gice kindi nanone cya karindwi kigiye kuza kiduha umucyo kuri biriya gice cya kabiri iyerekwa ry'inyamaswa enye z'inkazi nimufate bibiliya mufashe bibiliya mufate za bibiliya zanyu yenda tugendane neza niho batubwira ku ngoma muri uriya mwaka wa mbere wo ku ngoma ya Belushazari umwami w'i Babuloni Daniyeli yarose inzozi maze abona ibyo yeretswe ari ku buriri bwe ahera ko yandika ibyo yarose asobanuramo ingingo zabyo zikomeye aha iki gice cya bibiri ku bice cya gatanu ibiturikora byo turi mu gice cya karindwi ubwo umuntu ukuvuga ntabwo kuvuga ko wenda uburyo bibiliya yanditswe cyangwa se uburyo umucyo wagendaga ugaragara ntabwo ari byo ntabwo ariko bintu biba bikurikiranye niyo muzagenda mwazagira mubibona mu ndi bice bindi ubwo igice cya karindwi tugiye mu buryo bw'amateka nubwo ku gice cya karindwi cyiza mbere nyine igice cya gatanu kuko igice cya gatanu niho batubwira uguhanguka kwa Babuloni kugwa kwa Babuloni ku murongo wa kabiri tubwira ko nuko Daniyeli aravuga ati mu byo neretswe nijoro nagiye kubona mbona imiyaga ine yo mu ijuru ihubukira ku nyanja nini iyo nyanja nini ni iyihe ndagira ngo turebye ubwo turi kutangira kubona yuko nanone ibi Daniyeli ari kwerekwa ibyerekeye n'izi nyamaswa turi kubona iyo nyanja ko iyo turi kubona ibyo by'inyanja bitwereka ko hari mu buryo bw'isi mbese uko isi imeze ni ukuvuga ngo turi kugera tubona n'icyerekezo cy'ahantu ibyo bintu byabereye ingoma y'i Babuloni igihe Daniyeli byose ari kwerekwa ni ukuvuga ngo ingoma y'i Babuloni iri kuvuga iri kurangira nituzakurikira nuko tubona neza nuko tuza kubona yuko andi mami yose uko yagenda akurikiraho yazaga agana cyane cyane agenda arushaho kugenda agana mu burengerazuba ari ukuvuga ngo bwari kuva muri yahora haza muri ibihugu bya Aziya ari kuza birushaho kuza byegera hehe hano mu gihande cy'inyanja Mediterane muri inyanja Mediterane ariho hariho Uburayi hariho mbese igice cy'igice cy'Iburayi muri iyo nyanja havuyemo inyamaswa nini enye zidasangiye ubwoko ubwo niba turi kubibona neza ndagira ngo nongere ingaruke kuri ya shusho twabonye agiye kwerekwa izo nyamaswa zidasangiye ubwoko
ntabwo bo ishusho ndabone naye imisege garuka mu nyihanga ndetse ukomeze nyihanganire zo mu ishusho ntabwo mise nyibona nyibe dukomeze turebe tujye kubona none izo nyamaswa enye yarabonye izo nyamaswa enye ngo zidahuje ubwoko iya mbere turi kubona ko ngo yari intare iya mbere yasaga nk'intare ifite amababa nk'ay'ikizu nuko nyihanga amaso kugeza aho amababa yayo ashikurijwe igahagarikwa ku isi igahagarika amaguru ye yemye nk'umuntu kandi ihabwa umutima nk'uw'umuntu muri ubu kubigenda byari bimeze iyo nyamaswa ndumva imeze nk'intare noneho ngo arayigumya arayitegereza yari ifite amababa nk'ay'ikizu noneho ngo aragumya arayitegereza agiye kubona abona yamba bavuyeho noneho ngo irahaguruka ihagarara nk'umuntu maze ihabwa umutima nk'uw'umuntu nibuke byanditwe ya magambo twabonye yuko ngo uko izo ngoma zaba zigiye zikurikirana niko zaba zigenda nanone zita agaciro cyangwa zibura ingufu mu buryo bw'ubutegetsi cyangwa se no mu buryo bwa bw'icyubahiro bugenda gabanuka ni ukuvuga ngo iyo ntare yagiye kugera ubwo noneho imera n'amababa yabanza avaho noneho igera ubwo noneho imera kimera nk'umuntu ibyo busobanuro bwinshi ntabwo tubivuge agira ahangaha tujya tubigarukeho tuzabona neza nidutangira kubona neza dutangiye kureba ibyiza inyamaswa noneho turi kuzuhuza n'uko amateka byagenze ahangaha gusa tubone turebe ukuntu inyamaswa yabaga imeze uko yatubwira ukuntu yari ihagaze ubu turi gusobanura gusa uko izo nyamaswa zimeze uriho tuzabona ikindi gihe iyi nyamaswa ya kabiri noneho yo yari idubu cyangwa se ngo mu rurimi twavuga ko ari ikirura iyo kuri uwo mugore ku murongo wa gatanu niho tubigeze ngo noneho ndongera mbona indi nyamaswa ya kabiri isa n'idubu yegutse uruhande rumwe kandi yari itambitse imbavu eshatu mu ikaka yayo barayibwira bati byuka uconshomere inyama nyinshi iyo ni ko iyo nyamaswa ya gatatu yari imeze ziriya mbavu eshatu ifite mu mamenyo yayo mu mikaka yayo ibyo nayo tuzasobanura ubuntu ubusobanuro bwabyo nyuma ntabwo nshaka kubita mbibigeraho aka kanya ubu turi kubona gusa turi kubona ishusho yazo uko zimeze uko zari zimeze inyamaswa ya gatatu yo yari imeze nk'ingwe nuko ku mirongo itandatu baratubwira ngo hanyuma y'ibyo mbona indi nyamaswa isa n'ingwe ku mugongo wayo yari ifite amababa ane asa n'ay'igisiga kandi yari ifite imitwe ine ihabwa ubutware iyi nyamaswa ya kane yasize nk'ingwe ndetse nayo ifite amababa ariko noneho ifite iki ifite imitwe ine ubu nabyo tuzabibona byanabwe nitugera kureba kubihuza n'amateka uko bimeze ko byagenze niho tuzabona neza nitwe kugira ngo tubihuze neza turebe ko ari byo koko iyo mitwe ine yashatse kuvuga iki kuki yari ingwe kuki yari ifite n'ariya mababa rero byose tuzahita tubona ibyabyo inyamaswa ya kane yo ngo yari iteye ubwoba hanyuma y'ibyo nitegereje mu byo neretswe nijoro mbona inyamaswa ya kane iteye ubwoba y'inyamaboko n'imbaraga nyinshi cyane yari ifite imikaka minini y'ibyuma iconshomera ibintu irabimenagura ibisigaye ibisiribangisha amajanja yayo ariko yari ifite itandukaniro n'izindi nyamaswa zose zayibanjirije kandi yari ifite amahembe icumi iyi nyamaswa ya kane tubonye ko ifite amahembe icumi ifite amenyo nayo y'ibyuma sinzi niba turi kubona neza ihuriro biri kujya bihura na cya gishushanyo cyacu cya gishushanyo twabonye mu gice cya kabiri
kabonye ko gifite kumubiri inyamaswa kubona ko gice ku bwa kane bugeranwa n'icyuma nanga turi kubona yuko imikaka yayo yari ari ibyuma kandi ibyo byuma ngo icyo byamaraga byari byo kugira ngo bimenagure bicoshomere imenagure noneho ngo iyo nyamaswa kandi none kintu tubona nuko ngo ifite iki ifite amahembe icumi kiruke n'ahandi twabonye uko kumano nanone dufite hari amanangahe amano icumi ku murongo wa munani murono ngo nuko nitegereje ayo mahembe mbona muri iyo hameze irindi hembe ritoya imbere yaryo hakurwa amahembe atatu mu yari asanzwe kandi kuri iryo hembe mbonaho amaso asa n'ay'umuntu n'akanwa kavuga ibikomeye kuri ya nyamaswa yacu ya kane yari iteye ubwoba yatumye Daniyeli abyibazaho cyane imutera amatsiko yo kugira ngo asobanukirwe ibyayo nubwo kugira ngo amenye uko bimeze agiye kubona abona iki agiye kubona ngo abona ya mahembe ko ya mahembe yari icumi abona noneho ngo haje agahembe gatoya kugira ngo kabone umwanya kagombye kubaho amahembe atatu kabaye amahembe atatu kugira ngo kibonereho umwanya wawe kandi ako gahembe gatoya tuzakubona kuko kagiye kugakura nyine karushaho kugaragara cyane rwose ariko no mu kindi tubona nuko kaho ko gatandukanye n'ibindi n'izindi nyinizo nyamaswa abanye haruguru kuko ko kafite kazavuga ngo ibikomeye ibyo bikomeye kazavuga ni ibiki gafite amaso nk'ay'umuntu n'akanwa kavuga ibikomeye ibyo tubikomeye nabyo tuzareba neza ibyo tuvuye mu bihugu byari byo nyuma y'icyo gihe by'ako gahembe gatoya haza igihe cy'urubanza noneho tukabonamo n'iby'ubwami bwa kirisito niba turi kubihuza neza na cya gishushanyo twabonye cya Daniyeli igice cya kabiri Nebukadinezari yeretswe nuko n'ubundi nyuma ya nyamaswa ya kane hahita hakurikiraho iki ubwami bwa kirisito nibwo buze ahangaha noneho tubonye ko mbere y'uko noneho ubwami bwa kirisito ahubwo noneho hajemo iki hajemo n'akagahembe gatoya hajemo agahembe gatoya tutari twabonye kuri cya gice cya kabiri ubwo reka ko turebe ibikurikiyeho nuko watubwira kuri umurongo wa karindwi nako umurongo wa cyenda Daniyeli ngo yakomeje kwitegereza kugeza aho bashyiriyeho intebe z'ubwami haza umukuru w'inyir'ibihe byose aricara imyambaro ye yeraga nka sheregi kandi umusatsi we wasaga n'ubwoya bw'intama bwera intebe y'ubwami bwe yasaga n'ibirimi by'umuriro kandi inziga zayo zasaga n'umuriro ugurumana ntabwo bishaka guhita mbyibikaho akanya ariko rero twaza aya magambo tuyo tugasoma mu byahishe igice cya 22 n'umurongo wa kane cyangwa se ndetse ku gice cya 14 aha hose niho twongera tubona ibyerekeranye n'iby'intebe ariko ntabwo nshaka kubigira ngo tubivuge akanya gusa uko turi kubisoma nibura turi kumva ko biri kutwerekeza kuki kuri batubwira iby'intebe y'ubwami none batubwira n'umukuru nyir'ibihe ugomba kwicara kuri iyo ntebe ku murongo wa cumi noneho dukomeje aratubwira ko ngo imbere ye hatembaga umuriro hari uduhumbagiza bamukoreraga kandi inzovu bari bamuhagaze imbere turumva ko ngo hari abantu benshi cyane noneho ngo imanza zirashingwa ibitabo birabumburwa ndagira ngo birumvikana
niba hari bitabo bigiye kubumburwa nuko muri ibyo bitabo hari ibintu bigiye gusomwamo kandi no tubwiye ko ari iki ni igihe cy'urubanza ni ukuvuga ngo ugiye gucirwa urubanza nuko muri ibyo bitabo hagomba kuba harimo iki hagomba kuba harimo ibintu bimwerekeye bigiye kureba bigiye gusomamo ahangaha ni ahandi tubona bya bindi tuvuga ngo ubwo ubutumwa bwa mureka wa mbere mwubaha imana muyihimbaze ku gihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye igihe cy'urubanza twabonye ko ari intambwe ya nyuma kristo adukorera muri za ntambwe ebyiri intambara yamaze kutweza atugera n'igihe cy'intebe y'urubanza noneho kubwo kutweza no kutuvuganira tugatambuka turi twitwa bere noneho tukagira dute tukagana mu bwami bwo mu ijuru ubwo tubonye iki tubonye aha noneho urubanza ibyerekeye n'urubanza igihe nacyo bitangiriye aho umwanya wabyo ubwo ni ukuvuga ngo kuri wa murongo twari twaciye turi kugenda tureba ukuntu ibintu bijya kuzagenda bikurikirana ubwami bw'i Babuloni bukazakurikirana n'ubundi bwami ntabwo twari twamenye ubwo ari bwo ubungubu kugeza ubu noneho hagakurikiraho ubwa gatatu hagakurikiraho ubwo bwa kane noneho nyuma yaho icyo twabonye ubwo ni uko mu gice cya karindwi cyo kitweretse yuko kuri ubwo bwa kane noneho harimo n'agahembe gato y'akazaza muri icyo gihe nyuma y'agahembe gatoya noneho nyuma y'agahembe gatoya hakaza iki hakaza iby'urubanza urubyo rubanza ibitabo bikabumburwa n'urubanza rukabaho nyuma y'urubanza haza iki se none reka turebe nuko ku murongo wa cumi n'umwe aratubwira ngo uwo mwanya ndangarira ijwi rya ryahembe ryavugaga ibikomeye twari twabonye iki twari twabonye yuko ka gahembe gatoya kahawe akanwa gafite amaso nk'ay'umuntu ndetse bamuhoka gafite n'akanwa maze kakavuga ibikomeye noneho Daniyeli wagiye kubona ngo kuri umurongo wa cumi n'umwe uratubwiye ngo uwo mwanya ndangarire ijwi ryahembe ryavugaga amagambo akomeye nkomeza kwitegereza aho ya nyamaswa yiciwe umubiri wayo ukarimburwa igatabwa mu muriro igatwikwa ku murongo wa cumi na kabiri za nyamaswa zindi zinyagwa ubutware bwazo ariko zirekerwa ubugingo bwazo kugira ngo zimare igihe zategetswe kumara none ku murongo wa cumi na gatatu aratubwiye ngo hanyuma nitegereza ibyo neretswe nijoro mbona haje usa n'umwana w'umuntu aziye mu bicu byo mu ijuru aza umujyi umwe asanga wa mukuru nyir'ibihe byose bamumugeza imbere nuko ahabwa ubutware n'icyubahiro n'ubwami uwo ni nde uhabwa uwo muntu uri guhabwa ubutware n'icyubahiro n'ubwami ari kubuhabwa nande kugira dusome neza umurongo hanyuma nkitegereza ibyo neretswe nijoro mbona haje usa n'umwana w'umuntu aziye mu bicu byo mu ijuru aza umujyi umwe asanga wa mukuru nyir'ibihe byose bamumugeza imbere nuko haba ubutware n'icyubahiro n'ubwami kugira ngo abantu b'amoko yose n'indimi zitari zimwe bajye bamukorera ubutware bwe ni ubutware bw'iteka ryose butazashira kandi ubwami bwe ni ubwami
butazakurwaho mu gice cya kabiri mwibuke ko twabonye iby'ubwami buzahoraho iteka ryose ibuye riraza rirakubita ritumura cya gishushanyo kijya kira kibanwe kibera nk'umura nk'uko umura mujyanwa n'umuyaga kirarimbuka kirarangira burundu noneho ngo mu bwami buzima iteka ryose niyo nibyo turi guhuza n'umurongo wa 14 ubwo murabona ko bya bindi twabonye mu gice cya kabiri biri guhura neza nibyo twari twabonye nibyo turi gukora mu gice cya karindwi ariko muri gice cya kabiri rwo no tuki ari kindi cyongereho nuko twabonye ahantu ubwo bwami buri tukabigera no tukabona ibyo nakiyongeraho kara gahembe gatoya noneho tukaba twabonye n'ubwami n'iby'urubanza reka turebe ubusobanuro bw'izo nyamaswa batubwira ko ku murongo wa 17 batubwira ko izo turaza kubona ko izo nyamaswa nini uko ari enye nibo bami bane bazaduka mu isi ubwo ni ukuvuga ngo za nyamaswa noneho turi kuzihuza neza na Daniyeli uyu murongo wa 17 uri kuduhuruza neza nuko kuri bari babami twabonye bazakoza kurikirana muri Daniyeli kuri ya gishushanyo niko nanone n'iby'inyamaswa no bihuye ku murongo wa 24 ho bakatubwira ko ayo mahembe ngo 10 twabonye kuri ya nyamaswa ubwo bwa kandi ayo mahembe 10 muri ubwo bwami hazakomokamo abami 10 muri bwago muri ya nyamaswa ya kane ifite amahembe 10 muri ubwo bwami bwa kane hazabonekamo amami y'abami 10 hanyuma yaho hazaza undi mwami ariko we hazaba asa nabo ba mbere kandi azanesha abami 3 nibuka iyo twabonye akagahembe gatoya kavuga ngo bikomeye kandi kugira ngo kabone umwanya noneho ngo kakaza muri amahembe 10 noneho ngo kakava n'amahembe 3 kugira ngo kagire gute kabone umwanya wako ariko hano ari kutubwira ngo hara muri abami 10 harimo uwo mwami wawo uzakuraho ubwo uzakuraho amama 3 uzakuraho abami 3 kugira ngo abone uwo mwanya we ndagira ngo naho tubihuze na cya kibazo twibaza ku gice cya kabiri mbese iriya nyamaswa ya kane yifite amahembe 10 ari izaba yitegeye yifite ubutegetsi ari izaba yari ikomeye none nimara kuboneka mu mama 10 imaze kuvamo amami 10 cyangwa se duhiye kuri cya gishushanyo nanone cya kifite amami 10 ayo mami 10 namara kuboneka bizagenda bite n'ubuhe bwa bimwe uzabutegeka icyo gihe ahangaha turi kubona neza yuko hari ubu bwami ubwo buzaza ariko bwa kagahembe gatoya ariko noneho buzabugira buti buzava nta mahembe 3 nuko ariko bitwereka ko ariko n'ubundi buzaba bukomeye muri ariko bwa bimwe uzaba bukomeye ubu bwami buzaba bukomeye kandi niba twabonye neza ko nyuma yaho haza iby'urubanza nyuma yaho akagira ate hakaza ubwami bw'ijuru ni ukuvuga ngo murwa ruhererekana ukuntu ibintu bijya kuzagenda bikurikirana ubwo ubutegetsi buzabukomeye kuri iyi si n'ako gahembe gatoya kabonye turi kubona umwanya wako reka rero dukomeze turebe noneho ubusobanuro bw'izi nyamaswa enye ku murongo wa 15 mugiyewe Daniyeli ibyo neretswe bintera agahinda mu mutima birambabaza cyane nyuma negera umwe mu bari bahagaze aho mubaza amashira y'inyuma y'ibyo byose arambwira ansobanurira impamvu zabyo ati izo nyamaswa nini uko ari enye nibo bami bane bazaduka ku isi ariko abera bisumba byose bazahabwa ubwo bwami babuhindure bube ubwabo iteka ryose ubwo turi kubuhuza neza
nukuva ngo habo bwose abo bami nyuma y'icyo giye amami mugabo y'ubutegetsi y'ubwo bwami bwose bwo kuri yisi ari buza nyuma yaho hazima bwa bwami bw'ijuru hahandi nyine ngo abera bisumba byose ari bo bazagira bate bazabahabwa bwami ngaya maherezo yababandi bakurikiye bajyana mu nzira ye iyobowe Kristo yiyoboreye nibuka za nzira ebyiri twabonye muri Matayo 17:13 inzira ntoya ifunganye n'inzira ngari inyuramo inzira gihongera inyuramo abantu bose ariko aho gato kubona none bijya bihande bibiri turi kubona amaherezo yabo nuko izo nyamaswa nini uko arenye nibo bami bane bazaduka mu isi ariko abera bisumba byose bazahabwa ubwo bwami babuhindure bube ubwami bw'iteka ryose ubwo twabonye tukurikira dukomeza gato ku 19 baratubwira ngo nuko noneho mpera ko nifuza kumenya amashira kinyoma y'iby'inyamaswa ya kane itasaga n'izindi zose yari iteye ubwoba cyane bitavugwa ifite imikaka y'ibyuma n'inzara z'imiringa atubonye iki iyo nyamaswa ifite imikaka y'ibyuma nibuke cya gishushanyo ubwo nagira ngo twibuke bya byuka bwa ukuntu bimeze kuri cya gishushanyo iby'ibyuma ariyo cyakira ni cya inyamaswa igera ku bwami bwa kane ibyo miringa ifite ibyuma n'inzara z'imiringa zanzara zatumaga igira ati isiribanga byose ariyo yaconshomeraga ibintu ikabimenagura ibisigaye ikabisiribangisha amajanja yayo kandi nifuza kumenya iby'amahembe 10 yari ku mutwe wayo n'iby'ibirindi bihembe ryameze 3 asanzwe akarandurwa imbere yaryo ari ryo rya hembe ryari rifite amaso n'akanwa kavuga ibikomeye ryarushaga ayandi gukomera ahangara no gura no kuri murongo nawo uratubwiye neza aratubakomba iryo hembe ryarushaga iki ryarushaga ayandi gukomera turi ko cyangwa kibazo twibazaga cyo muri ya mami 10 na ya mami 10 ni ubuye bwa bwo buza bukomeye ahangara batubwiye noneho baratubwiye kuri murongo wa 20 batubwiye ko ako gahembe gatoya karushaga ayandi gukomera niko kari gakomeye nyine niko turi kubona ko ariko niko kagomba gutegeka ayo mami yandi ka urumva ko atatu kavanyeho abandi asigaye niko kagiye kwayobora mwibuke ko nanone ubwo twabimenye ko ngo hari ari iyo nyanja mwibuke ko ubwo tubwira twigire tugera tugera ku herezo tumaze kuri cya gihande cya cy'inyanja ya Mediterane niyo byose biri kugenda biriho biri kubera nibyo Daniyeli kubona ahangaha amatsiko ya nyamaswa ya kane maze mbona ku murongo wa 21 maze mbona iryo hembe rirwanya abera ryenda kubanesha ku murongo wa 22 ryenda kubanesha kugezaho umukuru nyiribihe byose yaziye agatsindishiriza abera bisumba byose igihe kirasohora abera bahabwa ubwami maze wa wundi arambwira ati iyo nyamaswa ya kane izaba ubwami bwa kane ku isi kandi buzaba budasa n'ubundi bwami bwose buzashonjomera isi yose buyisiribange buyimenagure kandi ayo mahembe 10 muri ubwo bwami hazakomokamo abami 10 hanyuma yabo hazaza undi mwami ariko we ntazabasa n'abo ba mbere kandi azanesha abami 3 kagahembe gatoya kagiye gukora ya mahembe 3 kwa gukomera kwako kazakuramo 3 noneho kibore mu mwanya wako kandi noneho twabonye ko mu murongo wa 10:20 ko kariko kazaba gakomeye
ibi tubonye turi kubona ko iby'akagahembe gatoya turi kubona ko iby'akagahembe imyanya gatoya ndaje turi kubona ko iby'akagahembe gatoya iby'akagahembe turabona ko kageze gati kazavuga ibikomeye kavuga ibyo kugomera isumba byose ku murongo wa 25 ubwo niho dukomereje mureke nongere mbareke ari kumurya kuri zoom kugira ngo tukurikirane neza bapartage nanone tubisome tubisomere hamwe twese ku murongo wa 25 iby'akagahembe gatoya n'ibyerekeranye n'urubanza niko rero tujya kubona ko ngo aha ku gahembe gatoya niwe uzavuga ibyo kugomera isumba byose ku murongo wa 25 kandi azarenganya abera uwo mwami wawe umwami uzakora abami batatu niwe uzavuga ibyo kugomera isumba byose kandi azarenganya abera b'isumba byose ka kanwa kazavuga ibikomeye azigira inama yo guhindura ibihene n'amategeko kandi bizarekerwa mu maboko ye kugeza aho igihe n'ibihe n'igice cy'igihe bizashirira hanyuma urubanza ruzashingwa urubanza ruzashingwa ryari ni muri icyo gihe nyuma y'uko kare kamaze kuvuga ibikomeye bazamunyaga ubutware bwe ngo babumubareho burimburwe kugeza ku mperuka maze ubwami n'ubutware n'icyubahiro by'ubwami bwose buri muri munsi y'ijuru bizahabwa ubwoko bw'abera bisumba byose ayo butwa twabibonye no mwanya ubwami bwayo n'ubwami bwayo ni ubwami buzahora biteka kandi ubutware bwose buzajya buyikorera buyumvire ibyo twamugabo n'ubutwa twabibonye mu mwanya ayo magambo agarukiye aha ariko ngiye ubwanjye Daniyeli ibyo natekereje bimpagarika umutima cyane bituma mu maso hanjye hahinduka ukundi ariko mbika iryo jambo mu mutima wanjye niko ku gice cyambone ko icyo gice kirangira kirangiye nyine ubwo tubonye ibyo ko gahembe murabona ko none byandi by'urubanza nanone ahangaha muri ubwo busobanuro Daniyeli yaraguhabwa yaramaze guhabwa iby'urubanza twawurwanya warwura hari twabonye reka muri kurangiza rero twongere tusenge turebe ishusho tusenge twongere turebe ibyayo tuyigarukeho twone nuko turi kubona ko izi nyamaswa nye kuko twabibonye izo nyamaswa nye nini uko ari enye tukabonye ko aribo bami bane bazaduka mu isi ku murongo wa 17 kandi izo nyamaswa kandi inyamaswa ya kane ikazaba ubwami bwa kane ku isi kandi buzaba budasa n'ubundi bwami bwose buzacunshumira isi yose buyisiribange buyimenagure ni kuri yo murongo wa 23 ibi turi kubona hari igihe hari natwe twamara kugira ngo natwe twabihuza neza n'amateka kugira ngo turebe neza koko uko ari byo uko biri ariko uko ari amahame yakurikiranye iyo turamwanyaneka mbaho murongo imirongo ibereka itwereka ko ari byo ari ngombwa gukurikirana bitubwe noneho n'amazina tumenye n'abo bazakurikirana uko ari bo nuko ibingibi nyine abyinshi bamwe hari kutakurikirana basaba ngo bavuga batenda ati abantu bari kubivuga ni bande ngo ni bangu ni abadivantise ngo nibyo dore ntabigisha bahimba mwibuke nanone ibyo tujya tumaze iminsi dukurikirana
ibyo habumwe bavuga bati nk'amategeko atangiye kujya ashyirwaho avuga ko ngo ntawagombye kujya avuga abandi nabi ibyo bita kuvuga nabi sinzi ibyo ari byo niba ijambo ry'imana rivuze tuba tugomba kurifata uko ariko rivuze nk'ubu tumaze gusoma ubusobanuro ni ijambo ry'imana rivuze ntabwo ari njye uri kubivuga ntabwo ari undi wundi uzabisoma uzabona abo yabivuze ahubwo ibyo turi kuvuga twese nibyo turi gusoma mu ijambo ry'imana twemera kandi itangaza ni uko tuba twemera ko bibiliya ari ijambo ry'imana nuko kigaragara nuko ngo mu binyejana byinshi abanyamateka n'abasobanuzi b'ibyanditswe byera baba abayahudi baba abakristo bose bemeranya kwisimburanya ry'ayo mami ane nk'uko igishushanyo Nebukadineza yabonye kibigaragaza ndetse nk'uko nanone turi kubibona muri ubuhanuzi bwa Daniyeli igice cya karindwi aha turi kubona iby'izi nyamaswa enye ubwo busobanuro rero ntabwo rwose ari busobanurwa n'itorero ry'abadivantisite nk'uko bamwe bajya babivuga cyangwa se babyibwira abagorozi ndetse bo mu kinyejana cya 16 ubwo tuvuga bari abaruteri bazwiirira ndetse mbere no kuva ku 1,000 ndibwira niba nibuka neza we iyo dokima nzayibereka ndetse biri no kuri site y'abantu y'abaruteriyani ibyo ntabwo ari hari dokima ihari itwereka ko inyandiko itwereka neza yuko kuva mu mwaka w'1300 urwaho mu kinyejana cya 14 abo bose bemezanyaga neza ndetse tuzabibona tugiye kureba ubusobanuro neza bwa icyo kari agahembe gatoya cyangwa se buriya bwami bwa gahembe gato icyo ari cyo dushaka kugira ngo tumenye ko ariko neza ubugahembe gatoya iyo nyandiko tuzayifashisha kugira ngo tubone ko ari ibintu byizwe kuva kera cyane kuva mu myaka y'1331 niba nibuka neza kuva muri iyo myaka yose ni ukuvuga ngo ibingibi ndi kubabwira ahangaha ibyo byose birazwi abantu bose barabibagumye ko babizi kuva mu mwaka w'1300 byari byaratangiye byose ubusobanuro bwose bw'abagara butangwa gutya ndetse none ibingibi ibyo byaha bya mama nayo uko akurikirana nayo ho ni bibiri ubwayo bitwereka neza itwereka buri ukuntu bigiye bikurikirana mu mwanya wanjye ndabibereka nuko rero ubwo busobanuro ntabwo ari twagombye kujya tuvuga ngo ni abangaba ngo bari bari kwigisha ibi n'ibi n'ibi ho iyo bari kuvuga ukuri bari gutanga ijambo ry'imana uko riri ahubwo twagombye kwibaza ni gute bishoboka ko abantu baba batabizi kandi byaratanzwe muri icyo gihe cya kera cyose ndetse abitwa ngo nabigisha ngo bayungura abayobozi b'amadini ugasanga n'ibyo bintu ntabwo bashobora kubibwira abizera babo kandi icyo turi kubona aha ngaha turi kubona yuko bari kutwereka ko ubwami bwo mu ijoro bugire bute ariko twese tuharanira buri hafi kugira ngo tumenye ko buri hafi turi guhabwa ukuntu ayo mama azagenda akurikirana tukamenya noneho naho igihe cya nyuma tugeze mwibuke ibyo nigeze kubereka yuko ukwanga ubuhanuzi bwa Daniyeli igice cya 9 no kwanga ibiri kuri ikarita y'1843 nagerageje kubihuza mbereka ko byose n'ubundi bifite aho bituruka cyangwa impamvu zabyo zo zituruka hamwe satani wakoraga icyo gihe agatuma abantu badashobora kwitegura umukiza wabo wagombaga waruje uwo mukiza wari waravuzwe kuva mu itangiriro uwo mukiza adamu yari yiteguye avuga ati wazaza ryari azaza ryari noneho igihe cyo kuza kwe satani akora uko ashoboye bose noneho abana basira mu mwijima ndetse ngo nabasha kwiga ubuhanuzi bwa Daniyeli n'ubundi buhanuzi bwose bwerekerana kubuguza kwa kristo ngo abayobozi ntibagiraga bate niwe babirwanyaga ibyo ni byo none twabonye ko ku biro ubuhanuzi turi kurebye bwa Daniyeli n'ibyahishuwe nanone biri kuri ya karita y'1833 abayobozi b'amadini abo nibo bavugaga bavugira abantu ati ibyo ntabwo ari ngombwa kubyiga ntabwo ari ngombwa kubimenya nizo mpamvu n'ubu turi abenshi bari gutangazwa nuko nk'ibi byose turi kubyiga gutya ugasanga abantu bavuga ngo kwiga ubuhanuzi bwa Daniyeli ni ibintu bikomeye ariko ndagira ngo hangaho kugeza ubu ngubu ibyo turi kubona aha nibura ingingo zinga uko ari izo enye zikurikiranye nta kindi kintu kiri gukoresha kindi gihamba cya kiyoberane byose bikutwereka ni ukuvuga ngo turi kugira hanyuma y'icyo tuzongeraho ngo twebwe nuko tuzafata amateka noneho tukayahuza neza kugira ngo tuvuge tuti mbese muri ya mababa yabaga ashaka kuvuga gutya ya mitwe ine yabaga ishaka kuvuga gutya twabonye kuri yangwe cyangwa se za mbavu zari ziri mu menyo
ya yirira dubu cyangwa se kirura byabaga bikutubwira gutya icyatumaga intare igomba guhagarara nk'umuntu nuko mbese murya nibi kuko byabaga biri guhura n'ibi ngibi ibyo ni amateka azagenda rusha kugenda twemeza ibi ngibi ariko kugeza ubu ngaho tugeza kuri icyo cya karindwi cyo niburaho turi kubona uko ayo bamukura azakurikirana kandi tumaze kubona yuko ibyagahembe gato giye kazazira ndetse tukabona ko kazaba ariko gakomeye mbere nyuma yaho muri icyo cy'urubanza geza abari kuza noneho nyuma yaho ubwami bw'ijuru bukaza Kristo akagaruka ubwo ngo cyagiye kirangira ry'imbabazi turi kuvuga kikaba kirageze bwa butumwa bwa Marayika batatu twatangiye kwiga mwubaha Imana mu yihimbaza kugira ngo gucira abantu urubanza gisohoye cyagiye cy'urubanza turi kukibona nacyo twabona umwanya wacyo reka kuri igice cya karindwi rero turabona ko gihuza neza ubutumwa bwe n'igice cya kabiri ariko kikaduha noneho iki kikatwongereraho undi mucyo w'inyongera cyangwa se ubundi tugomba ibindi twari dukeneye gusobanukirwa iyo byerekeye naho gahembe gatoya n'ibintu ubwo n'ubyo gihe cy'urubanza mureke turimo kurangiza nongere turebe neza ibyaka kongera twibukiranye iby'ishusho yacu n'ibindi ndi kubabwira tureba umwanya wabyo nuko tubona ko muri cya gice cyabo cya Daniyeli igice cyabo cya kabiri mu buryo kwibukiranya twabonye yuko hari wa bwami bw'i Babuloni ibyo nyibyo uko nabwiraga niho tugeze Bibiliya yonyine igiye kutwereka noneho ibyo turi kwibona muri cya gice cyabo cya kabiri ku murongo wa 23:38 nibwo watugaraga ati umwami uri kuvuga ahangaha ati ni wowe mwami w'i Babuloni ni wowe duhereyeho ni wowe uri kuvuga buraho wa bimane bagiye gukurikirana ubwo ni ukuvuga ngo inyuma yawe hazaza abandi bazakurikiraho batatu abami batatu akomeye noneho nyuma yaho ibindi tumaze gukora mu gice cya karindwi cyo nabyo tubona ko hazaza igihe agahembe gatoya nyuma ubwami bw'Imana bukaza mu gice cya kabiri niho tubona ko hatwereka uruhererekane rw'ubwami bwa kabiri uzaza hakaza ubwami bwa gatatu nyuma yaho hakaza ubwami bwa kane ubwo nyuma y'ubwo bwami bwa kane hakaza ubwami bwo mu ijuru igice cya karindwi cyo noneho ariko twibukiranye aha ngaha uko twibukira ko ubwami bwose ngo ubwa mbere bafite umutwe w'izahabu hagakurikiraho ifeza hagakurikiraho umuringa hagakurikiraho cya cyuma ni ukuvuga ngo aka gaciro turi kubona uko naberetse murabona ko kuva ku izahabu ujya ku ifeza ni ukuvuga ko aka gaciro kagenda kari kugenda kagabanuka haba mu buryo bw'imbaraga zo muri iyi si mu buryo bw'icyubahiro ndetse no mu by'imana tuzabibona twabibonye neza ko cyane cyane kuri igice cya karindwi nicyo kiri kutwereka yuko no mu byerekeye n'iby'imana byo hazaba noneho hari ikibazo cyavutse nuko umurimo k'agahembe gatoya kazakora wo gutuka iby'imana twibuke byandi twabonye yuko iyo gufata iby'imana ukabihuza n'iby'isi byanduye nkuko twabibonye yuko kuri cya gishushanyo guhuza icyuma n'ibumba ibyo ngibyo bizaba ari ukwanduza ibyara by'imana noneho ubwo ni ukuvuga ngo n'ibyerekeranye no mu buryo by'umwuka cyangwa se ibyo gukiranukira imana bizaba byaramaze kuba bikeye bizaba rwose kubi nabyo bigenda bigabanuka umwijima ni ukuvuga ngo uzaba uri kugenda urushaho kugera nawe uza kristo ni uruhande batubwira ngo twibuke yuko ngo kristo naza azaza ari ryari mu buryo batubwira ngo azaza ari nijoro kuza ari nijoro ntabwo ari ukuvuga ngo ni uko ari tuzaba turyamye ahubwo ni imvugo iba ishaka kutwereka ko hazaba ari mu gihe cy'umwijima nk'uko n'ibindi bihe byatambutse kera hagiye habaho igihe cy'umwijima abantu baranze iki baranze kugendana mu mucyo w'imana noneho ubwo rero tukurikiraho igihe twabonye ko hakurikiraho inyamaswa y'idubu hagakurikiraho iriya ngwe noneho hakaza iriya nyamaswa iteye ubwoba iriya nyamaswa iteye ubwoba ariyo ya kane icyo noneho ibyo twabonye kuri igice cya karindwi nubwo twabonye haza iki nanone haza igihe cy'urubanza icyo gihe cy'urubanza kikaza kandi twabonye ko tukeza nyuma kuri ya nyamaswa ya kane ariko nyuma y'agahembe gatoya ubwami bwo mu ijuru ahangaha mu by'urubanza twabonye ko twabibonye muri gice muri Daniyeli igice cya karindwi ku murongo wa cumi niho tubatubwira iby'urubanza noneho iby'ubwami bwo mu ijuru ibyo tubibona muri Daniyeli igice cya karindwi no murongo wa 14 niho batubwira iby'urubanza ariko
no turi no kurangira no kunyura no kunyura 2024 naho tubibwo twabibonye ubwo rero muri make ya ishusho nanone ishusho ngari nayo iradufasha kugira ngo turusheho kureba neza aho turi kugana naho tugeze kandi kino none nababwira hangaha nuko kubwe ishusho ngari maze kubereka wenda bari kumukureko bankurikira kuri zoom cyangwa se namwe nimara gukora video maze kubona yibona neza muri zo kwa mubibona neza nuko ishusho ngari tuyifite gutya kuri tabo yacu muze gutya yingi bidufasha kurye natwe gacu kubishyira mu ntegero tukavuga tuti dore bya bintu habigeze kuko dore aho tugeze mu gihe cy'amateka ntabwo rero twagombye kuba tumeze nka nk'aya matungo ari muri ferme ari mu rwuri nyirayo abagomba kuba yagenda akanayagurisha bakazabona gusa bayashore bagiye kuyabaga atazi ibigomba kubaho ntabwo ari bwozi bwacu ntabwo ari bwo buzima Imana dushakira Imana ishaka ko dusobanukirwa n'aho tugeze kuko mwibuke yuko nababwiye kugo turi mu nzira inzira ebyiri inzira imwe yawe na Kristo Matayo igice cya 13 iyo nzira ifunganye baratubwira ngo tugire umwete wo kwinjira mu irembo rifunganye noneho iyo nzira ngo ifunganye niyo tugomba gucamo iyo nzira noneho ngo iyo hari n'indi nzira ngari ariko muri iyo nzira ifunga iyo nzira tugomba kugendamo ngo ifite umucyo nyine igimurikiwe nimwe niyo nabwiraga no baduzi bwa Daniel nongera bibasubiriremo mbitsindagire nuko iyo nzira tugendamo irimo ifite ubuhanuzi bwa Daniel igende twereka imbago igende twereka aho tugeze ni ubu murabona ko guhera muri ya myaka ya 600 mbere y'ivuka rya Kristo tukabaga dufite ahantu aho tuvuga tuti dore igihe aho kigeze dore aho kigeze ingoma y'ababuroni irahangutse dore ubwami bwa kabiri bukurikiyeho dore ubwa gatatu bukurikiyeho dore ubwa kane bukurikiyeho noneho dore ubwa bundi bwa kane none abami 10 habonetse abandi mami 10 dore ya mababa hanoneho haje ubundi bwami bugiye gukuraho abami 3 kandi ubwo bwami noneho bukaza buvuga ibikomeye byo gutuka Imana bukarwanya abera b'Imana noneho nyuma yaho hakaba igihe cy'urubanza none wa murimo Kristo wa nyuma dukora twibaza ngo uzaba ryari nawe igihe cyawe cyaro kigize te kigakurikiraho nyuma yaho hakaza iki irangira ry'imbabazi ubutumwa ugera ubutumwa bw'imbabazi bukaburarangiye Kristo akagira ate Kristo akagaruka ubwo murumva ko ibyo ni ibintu twagombye gushyira mu ntekerezo tukabibona reka noneho kuko nari mbabisezeranije mbereke ari byo turarangirizaho ndumva ari byo turi kurangirizaho mbereke uburyo izi nyamaswa icyo zisobanura uko uburyo turi kuzibona mu byanditswe uko busobanura biduha ndatubigereranyije nuko izi nyamaswa uko ari ebyiri inyamaswa ya nyangane gatoya we mu gice cyawo cya kabiri kuri amwe kuko tumaze kwibona umwanya nuko muri Daniyeli igice cya 28 batubwira ko mu mutwe ari Babuloni iyo bayo mari iyo Babuloni ugabwande bukadereza uvuga ati ni wowe ugereranywa n'umutwe ni wowe zawe ku gice cyawo cya 5 ku murongo wa 28 bakatubwira ko ari abamedi n'abaperesi ubwami bwe buhindura busimbuwe n'abamedi n'abaperesi ntabwo mbibasomera mubwanye no mubite mu bifata bibiliya zabanye mubite mu misoro Daniyeli igice cya 5:28 ni ukuvuga ngo bwa bwami bw'i Babuloni buha busimbuwe n'abamedi n'abaperesi ni ukuvuga ngo cyangwa se none ku gice cya 8 tutari twabona n'icyo cya 5 twakize no ku gice cya 8:20 naho nibwo batubwira ko ari abamedi n'abaperesi ni ukuvuga ngo kuko byose n'ubundi twabonye ko biri kugenda bihura ni ukuvuga ngo nyuma y'i Babuloni hazakurikiraho abamedi n'abaperesi noneho nyuma yaho iyo dusomye ku gice cya 8:21 batubwira ko ubwo bwami bwa 3 buzakurikiraho
ari ubwami bw'ubugiriki. Noneho ubwami bwa nyuma bwo bwa kane ya nyamaswa iteye ubwoba yo ibyayo ahangaha ntabwo ntabwo barabitubwira. Ni ukuvuga ngo nyamaswa ya kane iteye ubwoba ni ukuvuga ngo ntibuzaba ari ubwami nyine buzaza bukurikiye iki buzaza bukurikiye ubugiriki. Kandi nk'uko twabibonye muri Daniyeli ubwo bwami bwa kane bukaba buzaba ari bwo buri kurangira buri kurangira uzaba uri ku mateka arangira. Twabonye ko icyo cyuma ariho gikomeza kikagera no ku mano, ariko byagera ku mano hakaba harimo rya bumba rihuye rivanze n'icyuma. Twamaze kubona ubwa byabyo ko uko kuvangwa kwabyo nabyo ariko akuzavanga iby'ubutegetsi bw'isi ndetse bwavangwa n'iby'isi bikavangwa n'iby'Imana cyangwa ubwo ni byerekeranye n'uburyo bazagenda babura intege mu buryo mu by'umwuka batera ibimugongo by'Imana. Ariko nanone no mu buryo noneho bw'iby'isi nanone ntabwo aya mama azaba ashobora kuba yakongera ngo yongere mbese ngo akomere ashyire hamwe. Ntabwo bazashobora gushyira hamwe kuko ibyanditswe twabise mu gice cya kabiri tugera ko ngo bazaba ngo bashaka ku gushyira hamwe bagirana amasezerano turi kubona amasezerano yose n'ubundi azaba adafashije. Kuko ahangaha turi kubona ngo mama icumi tuzongera guhura nabyo nanone tugira ngo byahishuwe ku gice cya cumi na karindwi bari ku murongo wa cumi na kane mbyuka neza. Aha tuzongera kuko ibingibi aya mama nayo tuzongera tuzabona tuzongera tuyagaruka kuko tuzongera turushaho kugera twigira turangi turi kugera turangiza ibyanditswe turi ubuhanuzi turangiza mu byahishuwe tuzongera tubigaruka tuzongera tubona ko aya mama icumi nanone azongera agaruka. Aya mama icumi nagarukamo niho tuzabagira kuzabona undi mucyo nanone turushaho gusobanukirwa neza ukuntu ibyo ni ukuvuga ngo iki gishushanyo cya Daniyeli igice cya kabiri hariya batubwira ngo amami icumi ayo mami icumi batubona mu gihe aya ngaya yo mu gice cya kabiri aya ngaya niyo none twongera tukabona mu gice cya cumi na kane mu bigenesho igice cya cumi na karindwi. Ubwo ni ukuvuga ngo umucyo wabwo urakomeza kubona ko igice cya karindwi cyo kiduhaye uwo mucyo tugira nyamaswa ya kane icyo twongera batubwiye ko nayo ifite amahembe icumi nabo batubwiye ko azaboneka ari amahembe icumi ariko noneho muri abo bami icumi hakabonekamo agahembe gatoya. Ibyo nabyo tuzongera tuzana ibyo byose murabona ko ari amateka amwe nabyo tuzajya tubibona bizazahurirana. Nuko rero bene data ubwo icyo tuzakurikiraho ni ukuzagerageza guhuza n'aya mateka twavuga cyangwa se tugashaka gusobanukirwa neza n'ako gahembe gatoya mbese ubungubu ni akahe cyangwa se bivuga ni ibihe kuko icyo gito kirimo batuvuga cya nyuma icyo tubwirwa cyitwa agahembe gato ubungubu ni ikihe. Tuzagerageza kubireba kandi tuzabihuza n'amateka noneho turebe neza turebe ibyo tubwirwa niba turi kubibona neza kuko ubungubu nkuko mbabwira hari igihe tuba turi guhunyeza ariko iyo nitumira tuzaba turi kureba neza tubisobanukiwe. Nuko rero bene data Imana y'ubuntu n'imbabazi igumye kubana namwe ariko uri kurangiza ndibwira ko yitaburoye na ariko ni yari ya nyuma abe ntabwo ari ngombwa kujyana kuko twabigarukaho ariko gusa nuko nubwo nagira gusa nongere mbereka ko iki gice cya kabiri n'igice cya karindwi dore byose biri kuzuzanya nongere ku buryo kujya kubibasubiramo kandi babibonye twabibonye hamwe twese ko byuzuzanya kayenda y'imirongo y'itaburo muranda idaza kudayohereza muzayisoma na bwanyu nuko tubona gusaye na nk'icyo nabanyura muri make nuko tubona ko nk'iyi nyamaswa ya kane ariyo nyine tuzasobanukirwa neza igaragaza tutabonye yariyo hariya ntabwo batubwiye ariko tuzi ko ubwami buzabukurikiye nyuma y'ubugiriki. Iyo nyamaswa ya kane igaragazwa nk'inyembaraga tubibona nk'uko bitubona muri Daniyeli igice cyawo cya karindwi wa kane no muri gice cya karindwi umurongo wa karindwi nabwo baba batubwira ko iyo nyamaswa ari inyembaraga. Ibi ni bimwe bizadufasha kugira ngo tuzasobanukirwe n'iyo nyamaswa yariyo igihe tuba turi kubireba mu buryo bw'amateka. Kandi iyo nyamaswa irakomeye nk'icyuma nk'uko tubibona muri icyo gice cya Daniyeli igice cya karindwi umurongo wa mirongo ine
nanone no ku gice cyawo cya karindwi murongo wa karindwi ndetse n'umurongo wa cumi n'icyenda nkuko bakatubwira ngo nkuko icyuma kimenagura niko iyo nyamaswa ya kane izamenagura imbaraga z'amahanga yose kuri Daniyeli igice cya kabiri umurongo wa mirongo ine cyangwa se Daniyeli igice cya karindwi umurongo wa cumi n'icyenda na makumyabiri na gatatu bakongera bakatubwira ko ngo iyi nyamaswa ya kane yigabanyijemo amami icumi Daniyeli igice cya kabiri umurongo wa mirongo ine n'umwe na mirongo ine na kane kuko nanone muri Daniyeli igice cya karindwi umurongo wa makumyabiri na kane naho tubwira ko yigabanyijemo ariko noneho kuri iyi nyamaswa noneho yakoma mu gice cyawo cya karindwi cyo kikaza kituha inyongera kitwereka ko kitwereka iby'agahembe iby'ubutware cyangwa se ubwo bwami ubutegetsi bw'agahembe gatoya ibi bikatwereka ko ako gahembe gatoya ariko gafite byinshi byinshi tugomba kwiga kugira ngo dusobanukirwe n'igihe cya nyuma turimo icyo gihe cya nyuma turimo nituriganya tugaruka kuvuga ngo tuvuge amarayika batatu umurayika wa gatatu atubwira ngo iby'inyamaswa n'igishushanyo cyayo bakatubwira ubwo wasaka yenda ntabwo tuzabireba icyo gihe ari kigeze ariko uwashaka yenda ahita asimbukira ku byahishuro cumi na gatatu asoma amagambo makeya aze kuza kuyahuza n'ibiryo twe tumaze kubona hari icyo bigita bimuhamo ishusho adahita wenda abo usobanukirwa neza ako kanya ariko tuzabigende tubigeraho ku butumwa bwa marayika wa gatatu tuzabibona neza tuzarushaho kubisobanukirwa urumva ubutumwa bwa marayika wa gatatu ibyahishuwe cumi na kane umurongo waho wa cyenda kugera ku wa cumi na kabiri cyangwa se rero tukagera ku byahishuwe cumi na gatatu ibyo rero tuzira kuzabona byahishuwe cumi na karindwi ndetse tukazajya kubibona muri byahishuwe cumi n'umunani ari wo muburo wanyu muheruka imana y'ubuntu n'imbabazi igumye kubana natwe twese kandi turushaho gusobanukirwa turushaho kugira ishyaka ryaboneka ryo gusobanukirwa n'ibi ngibi murabona ko ubugingo bwacu aho buri bushimwe niba tugomba gusobanukirwa neza n'aha n'igihe tugezemo tukamenya aho tugana ubugingo bw'ubutumwa bwari kwangwa ubutumwa bwanzwe uyu mucyo abayobozi babujije abizera babo gukurikira ndagira ngo buri wese kubwo ubugingo bwe yagombye kumenya icyo agomba gukora ntitumere kuko ni mwanya nibabwiye ntitumere nk'izo ntama cyangwa se amatungo yandi yose aba ari mu rwuri azi ko abyuka mu gitondo akajya kurisha gusa mu gitondo bakayashyira mu gipangu akongera bugacya mu gitondo agakomeza gutyo natwe ubuzima bwacu ntabwo bwagombye kubaho gutyo ahubwo twagombye kuba tuzuga tuti turagana hehe kuko nari babwiraga yuko umushumba niwe busho nyirazo nyirayo matungo niwe busho ubwo ashobora kuba yavuga ati aya ndayagurisha cyangwa se mu mwanya muto ngo ya matungo akazibona yageze mu ibagiro atamuzi uko byagenze natwe rero ntabwo twagombye kujya ubugira ubuzima nk'ubwo ngubwo ahubwo twe twagombye kuba turi kuvuga ngo izuba ryavuye imvura yaje dore uko ibintu bimeze ibi ni ibimenyetso tugasoma twebwe ibimenyetso dusanga ku nzira ibyo bimenyetso dusanga ku nzira ya nzira y'agakiza turimo iyo nzira y'agakiza ubuhanuzi bwa Daniyeli nibwo nizo mbago dufite ubuhanuzi bw'ibyahishuwe buza bwongera no kuduha umucyo mwinshi nk'uko nanone turi kubibona yuko igice cya karindwi cya Daniyeli kiri kuduha umucyo mwinshi kuri cya gice cya kabiri ndetse niba mubibonye neza muri aka kanya uko tubonye kuri igice cya munani kiza kiduha undi mucyo nanone tutari twabonye mu gice cya karindwi tutabonye mu gice cya karindwi ugenda ndi kubereka ukuntu ubusobanuro bw'ariya mami atatu ya mbere akurikirana uko ameze nuko rero mwene data tugira ishyaka ryo gushaka gukurikira ibyera byo gukurikira ijambo ry'imana iryo jambo ry'imana turiteye umugongo tukaryirengagiza ingaruka ni ziriya zabaye ku bwoko bw'isirayeli bukajyanwa mu minyago i Babuloni ariko noneho mu gihe nk'icyo turimo cyanyuma tugeze mu gihe cyo kubwira abantu ngo muhunge muve muri Babuloni ubwo ni bwo butumwa bwa marayika wa kabiri nibwo tuzareba byo kutubwira ngo Babuloni nakubwiraguye
ibyo guhunga Babuloni nabyo ubutumwa bwabyo nabo burahari ariko ibyo turi tuzareba mu butumwa bw'Amerika wa kabiri baratubwira ngo ni umurimo ni igihe cyo kutweza cyo kuva muri Babuloni cyo kuva muri ibyo cyo gutandukanya ibyera n'ibyandujwe n'isi ibyandujwe ibyera by'Imana bikajya ukwabyo ibyandujwe n'iby'isi tukaba ukwabyo kandi tugomba kwaba abangabo batwaba abo ngabo bagomba kugera mu muco w'Imana bagomba kugera mu ijambo ry'Imana bagomba kwirinda kwanduzwa n'iby'isi kugira ngo bashobore kuba nabo bagize bate bari mu kwezwa bari mu byera by'Imana ndabasabira nk'umwana w'umuntu ariko Imana yo mu ijuru izi bindi bibakwiriye ibibongerere ibahe gushikama ibahe kugira ibyiringiro nyabyo ibahe gutera umugongo abo bose bakora ibyangwa n'Uwiteka ndetse noneho kandi ibahe kwima amatwi abo bo nabo bashobora kuba baba babuza kugera mu nzira yo gukiranuka abo ngabo cyane cyane abenshi twaje gusanga ko Satani bakoresheje iki abo bigisha b'inyuma abo banyamadini bari hirya yenda ahubwo muve mu madini mujye mu itorero ry'Imana niryo rishobora niryo rifite umucyo mugomba kugenderamo ibyo byose Imana ibafashemo reka rero dushimire Imana ku bw'aka kanya iduhaye no muri uburyo idufashije kugira ngo dushobore kugenda muri iyo nzira yo gukiranuka Data uhoraho turagushima kubwo urukundo n'impuhwe tugirira turagushima kubwo uburinzi bukomeye ubonye natwe igihe cyose ibyo tugenera ni byinshi cyane cyane mwami ibidutungira ubugingo ijambo ryawe rikomeye ritwereka inzira tugomba kunyuramo izimbago dushingira mwami kugira ngo tutayobe inzira kugira ngo dushobore gusobanukirwa n'aho tugeze kugira ngo tugire imyiteguro ikwiriye data byo turagushimira muri ubwo buryo data nkwereka aba bavandimwe ba bene data abari gukurikira iri jambo ryawe aho twatse kuri muri aka kanya ari abazabikurikira mwami mu bihe biri imbere nabyo abo bose data bazabona imigisha kuri wowe uba ari wowe ubaha ibibakwiriye uhaze amakene yabo kugira ngo bashobore gushikama ubwo umuraba uzahuha ubwo umuyaga uzaba ari mwinshi bazabe bafite ibyiringiro bizima ari we bareba aho abatuma ari bo bahanze amaso uduhe mwami kwerezwa hamwe uduhe izo mbaraga ziva iwawe kandi data ibindi ubona byatugirira umumaro ntashobora kugusobanukirwa nk'umwana w'umuntu ubitwongere mu zina ry'umwami wacu Yesu amen nuko rero bene data mukomeze mugire ibihe byiza mugumye muhagarare mugire ishyaka ryo kugenda mu nzira yo gukiranuka mwese rero ndabaramutsa uko ndikubareba muri ko bakunkurikira kuri Facebook ndabareba ndabaramutsa mwese Imana y'ubuntu igumye kubana namwe kandi bakomeze iryo shyaka rwose ituri ryirengagize Imana ibashatse kanya ko nk'akangaka kugira ngo ibyo umuntu atagize amahirwe yo kubona mu gihe cyashize uyu munsi noneho bimwera umucyo nk'uko Nebukadineza yari amaze imyaka myinshi cyane nawe atarari yasobanukirwa ko hariho Imana yo mu ijuru yagomba kubaka kandi akayihimbaza natwe tugira iryo shyaka ukomere rero tuzongera ubutaha tuzakomeza kuregera twahabwa umucyo uko Imana izagenda ibitwemerera kandi mwami wese mugire iryo shyaka ryo gushaka ibyanditswe naho butaha Imana igumye kubana namwe